Bella? Mu mutegetsi ujemo nyine ministre. Zanira ibintu by'ubufungo ntiwamufata. Ko niyo umukene niyo mpamvu bayivuze. Hano rero nahagiriwe aho Ntabwo igihugu kibakira kuri perezida, ntabwo kibakira kuri perezida. N'ubundi buriya kubera ko ari nk'umutekinisiye wa perezida, buriya minisitiri w'intebe nabwo uzi ko iyi minisitiri atari minisitiri wahapfa guha umuntu. Noneho utambika wegera hariya monsieur. Yazimye? Egera hariya. N'ubundi agiye gutangiza ibyose magare. Wijya hejuru, wijya hejuru. Wari uguma aho ngaho. Yego shaka gisirikare. Aha. Baguhe ipeti. Baguhe ipeti. Thank you.
babonye harimo abanyamakuru nta wakuvuga burya affaire iba yapfuye abaza twa tudafite oye twese turi gushaka nuko turaba tumufite ndeba shaka ubwo yageraga muri nyamasheke anarimo agakuru keza shaka yazarinzwe bikomeye mu kivu na marine wabirebye uburyo shaka yaje arinzwe shaka yaje arinzwe bikomeye mu kivu nyamasheke na marine n'ingabo zo mu mazi nuzuye amazi mu rukwezi kakantu kaje umva kakantu yaje arimo baguruka wagafasha abaturage ehe oya bahari hafi umahanga aha rwose aha ni sawa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu abakaze mutajya ngo ni umuntu woroshye uyu nguyu niho igihugu kiba cyubakiye n'ubundi buriya kubera ko ni nk'umutekinisiye wa perezida buriya minisitiri w'intebe nako wantuza uyu ni minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu uzi ko iyi minisitiri atari minisitiri wahapfa guha umuntu ni minisitiri ihabwa umuntu wizewe mu gihugu wewe wigira ubwoba usa nk'ugira gutya ku buryo tumufata yinjiye we mwege egera hariya egera hariya ntacyo Fredo wewe ko ari umuti njyewe ndi kure ye wewe shaka tutamubonye turaba duhora noneho utambika wongera hariya pisine yazimye